Ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kudukurikira, ndabasuje cyane kandi ndabifuriza amahoro, amahirwe mu byo mukora byose. Uyu munsi rero tujye kugira ikiganiro cyiza cyane, tujye kugikorera ahantu heza cyane, turi I Kigali, turi kuri hoteli yitwa Vila Portofino, iherereye Nyarutarama, ni hoteli nziza cyane, ushobora gusangaho ibintu byose wifuza, ushobora kuruhukira, ushobora kuza nyine ukarya ibyo wifuza, ni ahantu heza cyane, naha gukonseya, naha kugiramo inama yuko ushobora kuhaza ukaba wahafata icyo wifuza, niho tujye gukorera rero. Kunda mu buryo buri serfishe n'abantu yumva ibyiza ari we bigomba kugirirwaho gusa abandi atabakeringa ariko ho nimba mbasha kwikunda byo kwiyakira byo kufata ibikomere byanjye nkabishyira ku ruhande nkumva ko ndi umuntu mushya ugomba kugira ubundi buzima bushyashya iyo nambaye neza nkumura neza ngenda neza numva ndi healthy iyo nawe nkubonye ndavuga nti Rose wambaye neza urasa neza ubutaha nawe uzaze nkwereka ahantu ngurira ariko ho nimba mbasha kwikunda byo kwiyakira byo kufata ibikomere byanjye nkabishyira ku ruhande nkumva ko ndi umuntu mushya ugomba kugira ubundi buzima bushyashya iyo nambaye neza nkumura neza ngenda neza numva ndi healthy iyo nawe nkubonye ndavuga nti Rose wambaye neza urasa neza ubutaha nawe uzaze nkwereka ahantu ngurira Ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kudukurikira ndabasuje kandi ndabifuriza ibihe byiza ndabifuriza amahoro amahirwe mu byo mukora byose mu buzima bwanyu bwose bwa buri munsi mbahani ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV show mbahani ikaze mu biganiro byacu uyu munsi nabwo dufite ikiganiro cyiza cyane ngiye kuganira n'inshuti yanjye n'umukobwa mwiza cyane yitwa AISSA CYIZA muramuzi n'umunyamakuru hano mu Rwanda kuri radio hano mu Rwanda ndetse no kuri television akora ibintu byinshi cyane bitandukanye n'umunyamakuru abantu benshi baramuzi ntabwo nubwo ari ubwambere aje kuri Rose TV show amaze no kuhaza ku nshuro ya kabiri hari n'ikindi gihe twakoranye tugurana ikiganiro cyiza cyane nacyo nibutarakirebye uze kuza kujya aho kirebe nabwo uribuze kuza kukibona uyu munsi nabwo tujye kugirana ikiganiro cyiza nk'inshuti tugiye kuganira kandi ibintu nibaza ko biruze kuza kuturyohera twese AISSA ngo hayikaze urakoze cyane Rose umeze neza meze neza urakomeye ndakomeye ndashima imana amakuru se amakuru ni meza urasa neza merci beaucoup nawe oya murambi kubwira uri kishize ho dufoto nkira ho dutima uzo umuntu ureba statisha ntagira iki ndavuga umbira babaza kandi wikoki wikoki uzimba imbaraga bya dufasha kubona iriya foto ariko gese umuntu arayirebye arakwiyubereye akakomeza one abantu one bafata abandi nibugira ikintu buvuga kubera iki bumeze gutya hanyuma rero AISSA uyu munsi tujya kuganira nk'uko nari maze kubibwira abantu badukurikiye nabwiye yuko tujye kuganira ariko ikintu tujye kuganiraho hari abantu benshi cyane muri ubu buzima turimo kubera ibintu byinshi cyane dusigaye twirwamo dusigaye tubamo tuba dufite ibikomere byinshi mu mitwe yacu mu mitima yacu ariko mu by'ukuri iyo umuntu yagize igikomere harya n'ubuye buryo bwiza bwo kugisohokamo ntago igikomere byoroha cyane cyane wenda niyo bigarutse cyane kuri navuga igikomere cy'urukundo abenshi wenda ni nabyo tuza kuza no kugenda tugarukaho ubuzima bwacu bwa buri munsi buduha ibikomere byinshi ariko iyo bigeze ku gikomere cy'urukundo twese twarakunze you know twagize urukundo rwa mbere ndivuga ngo urukundo rwa mbere rwo ntago rushira tugira urwa kabiri tugira urwa gatatu you know buryo umuntu ajya kugira ku muntu we anyuze mu nzira nyinshi bunawe urabizi ku muntu mu bintu ntarondora byinshi cyane aha rero no kugira ngo umuntu akire igikomere cya wa mukopi wa mbere cyangwa se umukopine we wa mbere nabyo ntago biba byoroshye ahubwo hari kimwe mu bintu abantu ba mbere bagira akavuga ngo okay ngo nagende ngo nibiki byose ngo nzashaka undi ariko ugasanga rimwe na rimwe ugiye no gushaka undi na bya bindi bitari byashira urukundo rurababaza nahoze kare kuri radio ndimo ndabivuga bwo gukunda urukundo rubabaza ari ahantu indirimbo igikunda kuza ivuga ngo locapri umutipe wa muterindo bo locapri tabwo ngo saza subira locapri mu buzima bwe so aho rero icyo gihe uwo muntu abafite icyo gikomere kumva ko locapri hahora hamwe ibintu bibi akumva ko nahajyana n'umukopine wundi abonye nawe ari buhamuterera indobo so
ugahita wumva rero rimwe na rimwe biba bigoyesha abantu bagira ibikomere cyane when it comes ku rukundo rwose umuntu arakubabaza sibyo urakomereka kandi bikomeye cyane arakubabaza nimba umuntu umukundanye se mugakundana umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu yarangiza akubwira ngo yaje ngo yasanze atari wowe muntu yarakwiriye gukunda urwo ni urugero rumwe imyaka itatu igashira musohokana mugendana nta kindi kibazo mfitanye nta ki hanyuma akaza kuza kureba akavuga ati umva ati rwose uko byagenda kose ntago ari we muntu nagombaga kubana nawe noneho hakongera hakazaho undi muntu ushaka kwicara wowe ukamukunda ukamwimariramo ugakora ibiki byose ntabibone yarangiza at the end of the day wabimubwira akahita avuga ngo ntago ibyo ngibyo narimbize cyo ni ikindi gikomere hari abandi nabo bagira ibikomere tuve muri relation ya indi yo muri copain copinage ou bien fiancé bikagira kuri fiancé umuntu rwose mwarapanze gahunda yarambaye n'impeta hashira iminsi ati bya bintu tubireke ntago bigikunze urumva icyo ni ikindi hakaze none none cyaje gikomere cy'umuntu washatse rero wageze mu rugo urabizi wewe wamaze kugera mu rugo urabizi ikomere cyaba nyuma yuko watandukana n'umuntu mwashakanye nacyo ni kindi icyo cyose byiza bigakubira muri ya relation muri ya mibanire yacu ishobora kugukomeretsa ariko inzira yo kugira ngo uzabashe kubivamo iravuna cyane iyo nzira rero sase niyo ndimo kwibaza umuntu iyo nzira kugira ngo washe kuva muri ibyo bikomere aho si ibintu nyine simbizi urumva umuntu nibara kubabaje ibaze nyine nk'urugero rugira ruduhaye ukuntu ushaka gukundana imyaka itatu hanyuma bugacya akazakaza kukubwira ngo waruzi burya ntago nyi kwiyumvamo uri kwibaza ntago nyi kwiyumvamo nyine cyangwa se ugashiduka akuzanye na invitation harimo nabo bijya bibaho nk'uko ugashiduka akuzanye invitation cyangwa akajya mu mahanga agiye kwiga ubundi ukabona n'ubukwe n'amafoto y'ubukwe kandi yaraguseze yagiye kwiga munavugana buri joro muvugana atashye avuye he wajye kundi ukabona umuntu aguhaye ifoto ngo isikanaka hari umucuti wanjye byabaye ngo bahaye ifoto umuntu save the date ubukwe bwarabaye urumva arangije aravuga ngo nde uyu ntago ari we ati ntago ari we akajya abihakana arabihakana ngo siwe kumva umutipe nyine hashize iminsi aramubwira ati rega naje gusangana ubuzima iyo umuntu adafite umuparteneri bitoroha nyine mpitamo gushaka umva icyo gikomere rero uragira icyo gikomere cyo kuri icyo kintu kikubayeho noneho ugira igikomere cy'uko atigeze anabikubwira basi yakwicaza akabikubwira cyangwa se akamuhamagara niba atari naho hafi akabimubwira kimwe mu bintu nabonye wenda ndaza ntago ndi buvuge nk'umwe expert turimo turaganira nk'inshuti ntago ndi expert mu bintu by'urukundo cyane ariko turimo turagaruka kuri experience zacu z'ubuzima zitandukanye nkatwe tuganira n'abantu benshi batandukanye umuntu akakubwira ukuntu yagiye akira ngira n'ikiganiro rimwe mu kwezi kigaruka kugukira ibikomere ngenda mpura n'aba psychologist benshi baza kudusobanurira ku muntu ibikomere bigenda ibikomere by'urukundo ibikomere by'intambara ibikomere byo kubura ababyeyi ibikomere byo kubura uwawe aba ari urugendo niyo mpamvu bo barwita urugendo nta nubwo babyita gukira igikomere ubwo babyita ngo ndabyibagiweho ukuntu sinibuka ukuntu bavuga ngo neza kukibuka karibuze ariko reka dukomeze gukoresha gukira ibikomere by'urukundo by'umwihariko ntabwo biba byoroshye hari ubwo usanga ugize umuntu burya iyo ukundana n'umuntu hari uburyo umubonamo ejo hazaza ukavuga ugatangira hari n'ubwo utangira kwimajina mwana abyaye mufite abana mufite apartement yanyu mufite imodoka zanyu muri gutera imbere uhagarara imbere ukivuga ngo ndi Mrs. Kanaka you know ugatangira ibyo bintu byose umuntu uri mu rukundo ababirota cyangwa se ababi abishaka nta muntu ntekereza ko ajya mu rukundo avuga ngo ngejo bivemo bigende iyo ni hari imyaka bibamo mu ba teenagers avuga ndakundana na kanaka kubera ko ari umustari mu kigo me n'ibirangira bizarangira ariko hari n'igihe nicyo gihe abantu bakiri batoya mu rukundo nk'uko nguko bakundana ariko nawe ubutekereza yuko ari we muntu biza cyane ari we yese ari we ntago wowe wajye gurota nyine ukundana n'umuntu ukata tangira kurota no ku munsi wanyu wa mariage cyane rwose ukabona umuntu mwatangiriyeho ewa uhitse nibyo nibyo wirotera nta n'ikindi kintu watekereza ibyo bintu rero iyo umuntu abimuvanyemo ako kanya byanze bikunze bisiga igikomere ku mutima gukira rero ni urugendo rutahita ruza ngo uri uyu munsi hari igihe iyo ubrekinze n'umuntu hari ubwo usanga umuntu ahise ajya mu nzoga urumva hari undi usanga abaye umudroge ku bitabi n'ibindi hari undi usanga acecetse ahisemo guceceka akabana nabyo akajya ajya mu buriri
buriri agafata umusega karira akarira harundu sanga akazi uziko ari umuntu reka akazi kwera ko kwera byamunaniye kwiyakira by'umwihariko nko ku bantu bayiteguraga kurushinga hari gihe yumva ibyo bintu adashobora kubyakira akita avuga ati nakazi nkareke n'ubuzima nta kintu bukimariye hari uburyo usanga rero uwo muntu abantu bahita bicara bagatangira bakamujajinga bavuga ngo ko nawe urukundo se ni ibyo ngubwo urwo rukundo nuriki ngubwo urwo rukundo ruracyabaho ruramutse rutakibaho nuko nibyo bikomere ntabyo twaba tukibona ariko birahari hahandi usanga umuntu anabishaka n'undi mu partenaire hahandi usanga umuntu ahisemo kutongera gushaka ari umuntu agira imyaka 40 abantu bakimujajinga ngo kubera icyo ngo udashaka ariko ari kubera ko yakomeretse atari yakira ndetse rimwe na rimwe atanabizi ko yakomeretse we akajya avuga ati bira byararangiye ariko igihe cyose aryamye akajya abona wa muntu yakundana n'undi muntu yatangira ko wari wakundana n'umuntu ukaje kumva kumba sinitwa AISSA ukumba kumbwira Sheri Yvonne urumva urumva akaje kuri Yvonne ko Yvonne niwe rukundo rwe nyine urumva umva nikabura mukicarana murimo murasangira ka 20 karyoshye muri kwivuga utuntu n'utundi ukumva umva Yvonne aketa yongera ukuntu giye kwigarura yero ariko ajye kwigarura deja byamaze kugera byamaze kwamaze kubyumva rimwe na rimwe rwose bikana kubabaza nawe burya gukundana n'umuntu ufite ibikomere ni urugamba so niho handi rero mvuga ngo it's a process ahubwo umuntu agomba kwicara akamenya ngo nibyo kanaka turatandukanye ariko si what's next ni iki kigomba gukurikiraho yego nari naramuhaya venire yanjye nari narishyizemo ko ibintu byose ari we tuza ejo hazaza hanjye ari we ariko se nimba atari we ni igice kigomba gukurikiraho ntago ari we seul au monde wa mugani wa yandirimbo hari undi muntu mwiza imbere yawe kimwe mu bintu ngiye nabonye nkurikije na relation nagiye ngira nigeze kugira relation imwe rwose irambresa ndababarangira n'igikomere nza kuza guhura na Dr. Nason Imana imuhire uko ridashira yarapfuye numu yari umpsychologist abantu bize muri UN aho benshi baramuzi abantu benshi ku maradio bajya bamukoresha yari umugabo mwiza noneho icyo gihe bari bamaye kumuha interview ku bintu nubundi mbijyanye nibyo bijyanye na psychology nubundi noneho ariko turi kuganira arambwira ngo nta kibazo ufite urumva meze neza arambwira ati are you sure ndambwira nti yambwira sho meze neza nta kibazo arambwira ati no uze kuza kwicara witekerezeho ufata agakayi kawe uhighlighting ibintu wumva bitameze neza muri wowe numara kubibona uraza gushaka uburyo ibi bintu bitameze neza uza kuza kubikemura niko ko nina ko byagenze koko nari hari hashize nk'ibyumweru bibiri ndumva dukatiranye n'umukopi wanjye nari fite icyo gihe nuko ndangije ndagenda nicara mu rugo ndavuga kubera iki abantu bose basigaye bandeba bakabona ko mfite ikibazo inshuti zanjye zari zarabimbwiye ko mfite ikibazo abakorega ibanjye barabimbwiye ko mfite ikibazo ariko nkashaka kubirenzaho wowe ukajya werekana yuko nta kibazo everything is fine everything is okay umva ibyo ngibyo nuko ndangije ndagenda ndahighlightinga nkuko yabimbwiye narababaye mu rukundo rwose numva guye mutipe ari we muntu tuzabana ntangira kujya nandika utuntu tubi twose yankoreye n'ibiki byose kugira ngo ubone nawe ntangira kumwikuramo naje kuza guhera kuri ibyo bintu byose mbona ndavuga nibyo kuko yari avenue yanjye ariko nanone ibi ntabwo byari gushoboka uyanagende gutya ibi nibigende gutya na gutya nyuma amaze guhighlighting utwo tuntu twinshi cyane dutandukanye nibwo nicaye ngenda kuri kamwe uyu muhungu hari ubundi atari yaza mu buzima bwanjye bimeze gutya narishimaga nagenda koraga ibintu byanjye nakoraga akazi kanjye neza aha ngombe nsubire gutyo ariko ntabwo ari ibintu by'umunsi umwe ni ibintu byagendaga bifata igihe ariko kimwe mu bintu bya mbere bibanza gufasha ni ukubanza kumenya ko ufite ikibazo iyo umaze kumenya ko ufite ikibazo ukumva inshuti zawe zikubwira ko ufite ikibazo ukumva umuntu utazi arakubwira ngo ufite ikibazo ubu gifite so iyo umaze kumenya rero ko ufite ikibazo niho hagomba gutangira kwashakira igisubizo urumva nara highlightinze nahise mva iyo umuntu agikomeretse aba agitekereza karite gusa ku muntu ibyiza by'Imana we iriya modoka twari kujya tuba twicaye turi kugenda waba utwara n'imodoka ukajya wicara wibuka igihe yari passenger ari wowe umutwaye urumva mana we urumva uri mu bintu byiza gusa that's why utanakira
ariko iyo utangiye no kwicura ukavuga ati yes nibyo uyu muntu yambwiye ko tutakwiranye uzi ko koko tutari dukwiranye reka highlighting ibintu bishobora kunyereka ko tutari dukwiranye icya mbere yarasindaga wenda n'urugero icya kabiri yambwiraga nabi iyo twabaga tugize gutya icya gatatu ntago yajyaga nsohokana icya kane ibyo byose nabyo kabihareti ukavuga ati yes bya bintu burya nibyo ntago uyu muntu twari dukwiranye ukajya ibona hari abakobwa yajyaga areba neza akagasuhuza kandi muri kumwe ibyo byose ukatangira kubizana iyo utangiye kubizana utangiye kujya muri rwa rugendo rwo gukira ukabibona ukavuga ati oya koko wa muntu ntabwo twari dukwiranye donc n'ubwo mu rugendo rwo gukira no gutangira kubona noneho na bya bindi bitagendaga neza binashoboka ko nawe wenda ari byo nawe yatumye abona ko mudakwiranye nawe wikomeza kureba mu ishusho y'ibyiza gusa kujya no mu bibi urebe koko uyu muntu kuba yarambwiye ko tudakwiranye cyangwa ko tutakomezanya ngo ibintu bigende hari ibintu bitagendaga neza hari imundi kuri kote yanjye noneho reka mve kuri kote ye kuri kote ye yaranabibonye abona ko tudakwiranye arankatira ubundi kuri kote yanjye ni ibiki bitagendaga neza ubi highlighting uvuga ati nibyo wa muntu ntabwo twari dukwiranye pe kubera ko iyo abantu bakwiranye bigenda ukunuku ikindi cyita gifasha iyo umaze kubona ibyo n'ukwegerana n'inshuti n'abavandimwe akenshi uba warabanze kubera ko abenshi baba harabakubwiye ibyo bintu byose uva warabaciye amazi baragize ute wumva batagukunda batakwifuriza ibyiza urumva batabona ibyiza ubona muri uriya muntu so icyiza rero kindi cya mbere kikwereka ko uri mu rugendo nuko wongera kwiyegereza inshuti n'abavandimwe ukaganira ugatangira kwishima ukavuga ati nibyo uriya muntu yaragiye ariko reka nongere ngarure ubuzima bwanjye nongere ngaruke mu buzima bw'inshuti nari naranze ngaruke mu buzima bw'abavandimwe nari nararetse ibyo byari iyo bitangiye kuza ubugendukira gahoro noneho ibyo rero byamara kuhagira akazaho kwiyubaka wowe ubwawe ukavuga ati irifo noneho sasa reka nongere mbe wa mukobwa ugiye ku isoko you know wa mukobwa cyangwa wa muhungu ukeneye kubona umupartenaire mwiza umukwiriye utazigera mubwira ngo ejo nejo bundi bya bintu tubivemo ukatangira kwiyubaka ukikunda nibyo bya bindi abantu benshi bagiye bakunda kwa ngo self love kwikunda ukongera ukikunda kubera ko abantu benshi banakivugaho gutyo abantu bakagira ngo hari ni ikintu kiraho ngaho gusa ariko ndagira ngo tunagitindeho koko kwikunda hari abantu benshi bashobora kwikunda mu buryo buri selfish kwikunda mu buryo buri selfish niba abantu yumva ibyiza ariwe bigomba kugirirwaho gusa abandi atabakeringa mu gihe ya self love uravuga ati iyo nikunze nkunda abandi iyo mbashije kubona urukundo nanjye nduha abandi ukitaho none se nimba AISSA ntagiye muri salon de coiffure nimba AISSA ntambaye ikanzu nziza nimba AISSA ntambaye urukweto rwiza utekereza ko ari umuntu narugurira neva ntawe mu gihe umuntu uri selfish utwo tuntu twose aradukurura akatwiha akaba atanatugurira undi ariko ho nimba mbasha kwikunda byo kwiyakira byo gufata ibikomere byanjye nkabishyira ku ruhande nkumva ko ndi umuntu mushya ugomba kugira ubundi buzima bushyashya iyo nambaye neza mpumura neza ngenda neza numva ndi healthy iyo nawe nkubonye ndavuga nti hose wambaye neza urasa neza ubutaha nawe uzaze nkwereka ahantu ngurira uzaze nkwereka ahantu ngurira nawe use neza you know uwo muntu aba yikunda pe ariko mu buryo butari selfish so aha rero niho handi utangira rwa rugendo rwawe rwo kwikunda iyo umuntu yatangiye kwikunda nuko abazatanga n'urukundo ntagaya cyane umuntu uhita akira atangira kumva ko yamaze kwiyegereza inshuti agahita avuga ngo aha noneho igikurikiyeho ni ugushaka undi mukunzi tukirimo kuvuga kuri icyo ngicyo mpise nibuka ukuntu ari ukuntu umuntu ava mu rukundo nk'uko nguko ukiruvamo nturakira neza ntabwo simbizi wenda ushobora kwiyumva ko wakize ariko ugahita wirukankira guhita ushaka undi mukunzi mu buryo bwihuse uriya muntu we iyo bimaze kubigeramo ntago njyewe akenshi nkunze kubwira wenda nk'inshuti zanjye harimo inshuti zanjye zigira zikundana n'abantu bakarekana hari ababa barashatse bikanga mu rugo ariko ugasanga wenda arageze hanze akaba araguhamagaye ngo wayingu siko mfite umukope ati mfite umukope rwose birashyushye biraryoshye ahubwo si uri kumva nyine birimo neza ati mba nyine bizagenda biza ariko hari icyo gihe nibyo byandi nkubwira ngo ntago uba warageze kuri self love uba uri muri selfishness ni ukuvuga ngo ntago wowe uri kwibonaho uri kwireba ubwawe iyo umuntu akunda ntago yireba we ku giti cye urireba ukareba n'umupartenaire wawe iyo wihaye kwirebaho wenyine usanga ushobora gukomeretsa wa muntu muri kumwe umuntu we wakize ibikomere akaba aje kongera kugira ngo ashake umuntu bafatanye urugendo rwo gukundana noneho agahita asanga wowe ugomba gukira
murasohotse musohotsikeyero capri niho bamu cyangwa se eh niho bamwangiye niho bamutereye indobo mwahagera ibano kita yijima muturutse mu mugi mugenda museka neza ibintu biryoshya aje kugufata yahagira mudikazamuka ikabambi kubera ko ariho wa muntu yamwangiye hari amagambo ukunda kumwita wenda umwita sweetheart umwita honey wabimuhamagara akajya yibuka bya bintu byose kubera ko akata umva wamuhamagara honey hi how are you akato abanza gutindamo gatoyi oh hi you know kubera ko atari yakira neza urumva ugasanga ibyo bintu byose ugiye kwikunda ugiye kubabaza undi muntu iyo niyo selfishness kubera ko urashaka wowe comfortability umuntu ugufata akaguhobera ariko nta gushaka kumva ko nawe wa muntu akeneye umuntu umufata akamuhobera ibikomere byawe biracyatuma bimubresa nibimubresa niho ejo nawe azicara akakubwira ati ariko ntabwo burya ntabwo twari tayari yo gukundana usanga urongeye urakomeretse kubera ko yabibonye ko ntabwo urakira ibikomere icyo akubwira akakubwira ati sheri ibintu byose kumbwiye kubikubabaza iyo usanze natetse ikintu runaka kumbwira kubabara iyo usanze ndikokora urabona uri kokora wa mu partner wawe burya bagowe shawo ari kokora amakado ya buri munsi ibintu byose bya buri munsi ariko ntabyo ubona kubera ko utari wakira ahubwo kubera rwa kwikunda biri selfish wahise ushaka gushaka undi mu partenaire ya ikintu cyose akoze ntukibone imikiza ntabwo ushobora kumushaka nkuko nguko wenda kugira ngo nyine agufashe muri iyo nzira yo gukira when it comes to love njyewe I don't believe in that ahubwo ntekereza ko wowe ibanzukire kuko kuvumbira ngo kugufasha gukira imagine ariko when it amaranga mutima ni ikintu gikomeye ntabwo ndi kubyiyumvisha reka ndiye kubivuga nk'umwe expert ndabivuga nkanye reba umuntu yanganye n'umugore we umva baterana hejuru reka sinakubwira aracyaba muri yanzu wahagera mwatangira kuganira akahita atangira kubona umugore akatangira kugira ibiki n'ibiki byose ntabwo kubera kuri kumbresa sinzagufasha gukira kuko uri kunkomeretsa nimba utangira kunyita izina ry'umugore wawe cyangwa se ry'umukopine wawe nimba utangira tutangiye kwicara nkagura 20 niko ko ibumbi byanjye byinshi nguri 20 kuko nzi kukunda 20 kumbe nzanye iyo umugore wawe yagutereye indobo ukahita umbwira ngo no hari abakuntu iyo umuntu atarakira aranactinga agira uburyo ashobora kuhita avuga nabi cyangwa akahita yikubita umugeri cyangwa se akahita avuga ati no ndashaka kuryama ntumvugishe so uratekereza ko nzagufasha gukira kandi uri kunkomeretsa deja nanjye ndimo ndakomereka nzagufasha gukira gute ntago bikunda when it comes to love nta muntu ufasha undi gukira urakira wowe ubwawe ni process ugomba kunyuramo gakira ukageza ahantu wumva wikunze kandi wumva witeguye gutanga urukundo ubundi ukarutanga ariko kujya muri relation uvuga ngo kana kazankiza ibikomere I swear to God ntabyo azagukiza uzabimutera ahubwo nawe kandi wenda hari ukuntu we yari yarakize ari nayo mpamvu yaje kwiyangaja kugira ngo yongere ashake umupartenaire noneho ukaza umuzaniyeho bya bikomere uzamubresa aho kugufasha gukira noneho ahubwo ujye ubo ubona ko he is too much or she is asking too much uvuga atari kuriya nawe arakabye muri ejo twarasohotse ubu nawe arashaka twongere mu gihe uza kuba warakize yo wari kubuguruka ahubwo se yo uri mu rukundo warakize umva ahubwo kuki atabikubwiye tugende umva bari tugende uranabura inshuti zawe tukakubura pe umva nk'ubu kicara ukavuga nka weekend ho ugikundana nigeze nkubona muri weekend ntabwo byari gukunda but this time kubera ko maze ko ndi bugusange mu rugo ho biba byoroshye ariko nabwiye mufite indi gahunda simba ndi buyivangemo ariko mbere mugikundana weekend ntabwo yabaga ari yacu nk'inshuti twabonanaga mu mibyizi weekend yabaga ari y'umupartenaire wawe kubera iki kuko warakize ariko undi nama atangira kukubwira ngo buri weekend tuzajye tubonana he is asking too much urumva ukahita ubona ko ari gusaba ibintu byinshi orororororo kubera iki kuko yagutarakira nusu uwo muntu azagufasha gukira ibikomere ntabwo byoroshye ni byiza kubanza gukira mbere y'uko wongera kwiyangaja mu rukundo ni byiza kubanza kongera kwikunda kugira ngo ubashe guha wa muntu urukundo that's it okay ubwo nuvuga ngo ni urugendo ni ibihe bintu se bishobora kuba donc biranga nk'umuntu mu by'ukuri wakize ibyo bikomere ku buryo nani hashaka kuvuga ngo kuko hariho umuntu ushaka kubakurikira kino kiganiro ariko barimo kuvuga ati none se ko numva njyewe meze nk'uwakize ariko wenda abandi bantu bakaba bambwira ko ntarakira ni ibihe bintu mu by'ukuri bashobora kurakaga bwa ati ibyo byose ibintu ndumva umenya ngo niteguye nditayari ku bwanjye ntekereza ko mfatishe ku ma experience yanjye ntekereza ko
iyo umuntu atakiri judgment ajajinga utuntu twose umuntu akoze you know urase ndabizi nubundi nundi nuko yatangiye ambira ubu ngubu umuntu ya umutipe compare abantu compare ya comparison kwa kujajinga yakora ikintu katuvuga ngo yego kuko ngo busambye ngagikiwe burage kunci nyuma urumva kubere kuko uzi kundi wa mbere yabikoraga kandi uko kugasanga ari byo kukagiye gukora urumva iyo kijajinga ukibona utuntu turi negative giye cyose ku partner muri kumwe cyangwa se ku bantu sha ubutari wakira ubu iyo abantu bibereye mu rukundo ba postinga gafoto love is good lololo ninda bikubwiye se nange numvaga biri good uziko icyo ngicyo hari umuntu ejo hari umuntu twa turi kumwe turi kuganira ku bintu nk'ibyo ngibyo ariko ukuntu ya postinze ifoto yasohotse n'umugabo hanyuma umuntu agataza akatandika kuri social media utanabaye ngo mujye mu postinga mwana rwanye mujye mutwereka mwana rwanye uko biba bimeze asi gikomere kiba kiba kiri gisebe abari gisebe urumva igihe cyose ukibona ibintu bibi muri relation ukibona ibintu bibi muri relation z'abandi wicara ngo yego kongo kanaka se ngo we ntiyadivorushije ngo yego kurukundo ni rubi ntago burakira nange kanaka yaranyanze biki n'ibiki byose aho butari wakira ikindi kandi nimba koko biranashoboka ko ari umuntu by this time utarakira ibikomere ari kuri muri relation nimba igihe cyose ukibona ko ikintu mu partner wawe yakoze yaskinze too much ntago urakira nimba ikintu cyose wumva umu partner wawe ari ugomba kuguholding like this urumva ari ugomba akantu kose ari ugomba gupushinga ntago urakira when it comes to love cyangwa se when it comes to relationship nta muntu pushing birikora kubera ko impande zombi ziba zibishaka ariko nimba ukibona ko uwo muntu arimo ari uri gupushinga hard hari ikintu kitameze neza hari ikintu kibura yego so wirebe ureba round uvuga ati hubwo si ubu ntago ndimo ndakomereza umpartner wanjye kuko agerageza ibintu byose ariko igihe cyose nkabona atari byiza ko aba yampaye indabyo igihe cyose nkabona wenda atari byiza urumva ko aba yansohokanye igihe cyose nkabona atari byiza ubu se hari iki you know so iyo rero icyo gihe cyose wumva ibyo bintu bikimeze gutyo hari igihe utari wakira neza ubugomba gusubira inyuma gato ukavuga ati reka nirebeho ndeke no kubabaza undi mwana sibyo ntago ari byiza ko igihe cyose utarakira njyewe ujya kubabaza undi muntu ntago aho kugukiza ibikomere ahubwo nawe uramubabaza ukamwongerera ibyinshi urabizi ukuntu igikomere kikumereye muri wowe kiryana noneho sasa noneho ushaka kujya kumutera igikomere rwose byiza wabireka kwiyangaje ukabanza ukari ku gaciro ukabanza ukikunda ukenjoyinga ubuzima bwawe ukumva ko noneho witeguye kuzakira undi muntu mu buzima bwawe hari igihe umuntu yicara ari umwe mu bantu nzi kimwe mu buzima bwe ntagazi kuba alone kuba wenyine ubuzima bwa wenyine buramuvuna ariko ni nayo mpamvu ahora ababara mu rukundo ahora ababara cyo byo harimo abantu bameze gutyo umuntu umwe avaho hahita haza wundi uzacunge bari abantu bahora bababara ahora kuganyira shakana kabyagenze ko nuko naramufashe bivuyemo nyuma ye ati nigeze kwicara ndamuze ndamwese kubera iki uhora ubabara kubera icyo utagihura n'umuntu muzima ariko nsanga ntagaruko atageze ahura n'umuntu muzima ahubwo kubera ko ahura ababaye abashyira bya bikomere agatangira gutuma noneho nabo babona ababereye ikibazo ahubwo uyu mukobwa kumukunda uyu mukobwa nkumura ibintu byose kubera icyo ahura njajenga kubera icyo ahura yumva ko namuciye inyuma kubera icyo ahura yumva ko nimba ngiye kubyinana n'abandi bakobwa uyu muhungu se kubera icyo ingerageza ko igihe cyose mukominika ko ibintu byose mbumbwira kuki yumva ko hari abandi bantu bantereta ni ukubera ko abatari yakira ahubwo atinya kuba wenyine umwe akavaho undi akagenda umwe uzarebe ntabwo ashobora kugira ikintu kiri complete ngo gihagarare gutyo ejo aba ari kumwe n'akanaka ejo akongera akaba ari kumwe n'akanaka ejo akongera kuba ari kumwe n'akanaka n'uwisuzuma inyuma uraza gusanga hari ibikomere byawe ufite ugenda uryamishaho ibindi noneho niho handi usanga umuntu ageze kuri point final akavuga ngo nta rukundo rubaho ariko wigeze uha umwanya urukundo kugira ngo ruze mu buzima bwawe no ntabwo wigeze ubiha umwanya hari n'igihe ugeze kuryoherwa muri rwo urabona ko rubaho nyine waje kubona ko nyuma rutaba ariko mu by'ukuri kuntu utiha umwanya ngo ubanze ukire wongere utangire urukundo rwiza ahubwo narwo urukundo rwiza ruraza nturubone kubera ko ufite igikomere ku mutima yashwa donc ni ukuvuga ngo abantu badukurikiye babanze bafate umwanya wabo batuze babanze bakire ibikomere byabo cyane cyane by'umwihariko wenda aho twavuze no muri relation abadamu abagabo umugabo aradivorsa ejo mu gitondo kabona ngarungiye ari marie umudamu nawe ejo akadivorsa ejo mu gitondo akongera ki marie rimwe na rimwe akifite n'ibikomere cyangwa se n'umugabo wawe arapfuye rega sibyo umugabo wawe arapfuye reka tureke no kuvuga na divorce utandukanye n'uwo mwashakanye ku mpamvu runaka ejo mu gitondo kongera ukaba ufite undi muntu
induru hasi hejuru iki cyangwa se kubabazanya hagati yanyu kugakomeza ari n'abantu batavuza induru buryo bakomeza kurwana n'ibikomere babafite mariage mbi bababazanya mu buryo bwabo bucecetse ariko babazanya mu byo ariko ugasanga kenshi nuko rimwe na rimwe watinye responsibility zo kubugiye kwisigarana wenyine abenshi agatangira kuvuga abana nzabirerana ese ibi bintu nzabishobora ariko ukibagiza ko undi muntu ugiye kuzana mu buzima bwawe nawe agomba kuba uri responsable yaba ari umugabo wawe uri responsable y'umugabo wawe yaba ari umugore ushatse uri responsable y'umugore wawe eske nimba utari wakira wa muntu uzabasha kubona kumukiza cyangwa se kumufasha ya uzamukunda uzamwitaho nk'um partenaire wawe kandi ugifite ibikomere by'um partenaire watambutse ni byiza ko nimba na divorce njye I believe in a second chance I believe in a second marriage kuburyo ntago nifuza umuntu ba wenyine nimba wara audience ubuzima bwawe kubana n'umuntu nimba umwagiye ntago ugomba kuburi wenyine oya ifo ko wongera kubona undi muntu mukabana ariko time yo kugira ngo uwo muntu aze mu buzima bwawe wabitekereje wamaze gukira no kwakira ibyakubayeho muri mariage ya mbere kugira ngo bitazaffectinga ya mariage ya kabiri cyangwa wowe n'ukubera ko uhise utinya eh aba bana ntago nabirerana ntago ngiye nyine ntago nabishobora ntago nabishobora iki cyuma sinzakirana mu ngiye nyine ariko yes wabishobora wabishobora kuko nimba uzi neza ko wari ubashije no gushobora mbere yuko uhura n'um partenaire wawe wa mbere wabishobora aho kugira ngo uzabane na wa partenaire araje kugufasha kurera abana nibyo ariko induru ni zose babana babonye ubuheburere ntabwo urugo rutari mu rukundo exactly urugo rutari mu rukundo abana ntibashobora kubona uburere bwiza ntabwo bibaho nimba papa na mama baza bagatererana hejuru noneho en plus hiyongeye ko ntabwo ari papa na mama ni step mother cyangwa ni step father niba tererana hejuru n'umubyeyi wawe hari abana agera no mu rugo akaruva mu yabonagize imyaka 18 akahita arwana no gusohoka muri urwo rugo eske ibyo nibyo washakaga nimba rero ushaka ko ibintu bizaba positive abana bagakurira mu rukundo take your time wicare wibanze wiyakire wakira amateka ya nyuma numara kuyakira wumve wakiriye urukundo wambrase urukundo muri wowe rwinjire ubundi nurangize uru spreading nawe urutange mu gihe cyose rero uzahita uhura n'umuntu nawe witeguye kwakira rwa rukundo uzarumuha nawe arwakire kandi mwongere mugire foyer nziza that's it wow aha ayi biraryoshye cyane ndikumva nishimye ndikumva nyine birimo kundyo rangira rimwe ruragenda binyinjira ariko se ubundi birashoboka ariko ko umuntu akiri igikomere kigakira burundu kikavaho burundu kwa kundi umuntu yaguhemukiye urabona bya ndi byakubabaje nyine by'indani kigashira burundu kandi uri wenyine nta wundi muntu wari kugira ngo gufashe kukivamo nje muri babandi batinya kuba wonyine bavuga uvuga ati nibi bintu ntago bizashira reka nishakira ntashaka undi muntu ntago bino bintu mu byukuri bize kuza kunshiramo mu byukuri koko ngiye ndabyemera nemera ko igikomere gikira pe I do believe in that n'ukuri birashira igikomere kirakira ariko se bifata imyaka hari imyaka ntabwo navuga ngo hari imyaka hari abantu biterwa n'umuntu twese burya ntabwo twakira ibintu kimwe hari umuntu wakira ibintu vuba nkanjye AISSA ngeze kuri level yo kwakira ibintu vuba ariko na kera niko bimeze nubwo hari ubwo byigeze kumfata igihe when it comes to kuri mu buzindi buzima busanzwe ibintu myakira vuba ariko mu buzima bw'urukundo ari igihe bifata time nkanjye harya buri byamfashe igihe kigana gutera byamfashe nk'imyaka 2 ego byamfashe nk'imyaka 2 uri wenyine ufata umwanya uravuga uti ngiye kuba ngiye ntago nzajya no mu yindi relation yariyo yose nashoboraga kuza tugahura ntago byaburaga ko umuntu akudatinga ariko sinashobaga gutuma umuntu yiyangaje mu buzima bwanjye mbizi neza ko ntazamuhura ukundo bag mbizi neza ko nsigaye mvuga ngo abahungu bose ni babi mbizi neza ko nsigaye mbona umuhungu akora ibintu yatanga I know urumva so ndavuga no ya nkamureka twaje kuri data akambwira ibiki byose hashira iminsi nkamubwira biteze nimeze neza akanga ko bya bintu ntago wansubije nkwesha ntago bikunda rwose sindi tayari give me time sibyo migi ahubwo ni kandi cyo gihe ushaka gusanga ndi kugutindira so better komeza ubuzima bwawe bwiza nge wenda cyakirwana n'ibikomere byanjye nta nubwo nigeze mpisha umuntu ko mfite ibikomere nabwo mfite ibikomere rwose narababaye muri relation nagize yabaye nkaho iya mbere ntago yari yambabaje kose nari nkiri umwana iyo ya kabiri rero yarambabaje so rero sindakira sinumva ko hari umuntu nkeneye gukundana nawe twibene inshuti zisanzwe ariko nimba wumva ntanaba n'inshuti kwa kori wajuje kuntereta igendere ukomereza ubuzima bwawe ushakira aha aho kugira ngo ejo nzajye kubabara cyangwa nawe nkubabaze ntabwo nigeze impa umuntu n'umwe umwanya ntari nakira ibikomere byanjye ku buryo nabagaho ubuzima bwa kijama
ni jama bite ni byiza ni biki byose nyuma maze gukira maze kwambulasa ko ibikomere byanjye bikize ndavuga nowe burya noneho nanjye cyumva ngo umutima ni nta nubwo navuze ngo I'm searching no one day I'm gonna meet someone ntago believing mu gusacinga you know believing ko ugenda ugahura n'umuntu umuntu wawe murahura mwahurira mu bukwe mwahurira mu isoko mwahurira mu kabari mwahurira ahantu hose murahura mugahuza bikikora ukagibona ebantu urukundo ari kurukusunikaho naho karumusunikaho naho iyo bibaho g'umuntu umwahinga sha umwe batarakira ibikomere ugahinga kure ugahonda ifuni ndabitari byaza so hari abantu niyo batinya kuba bonyine akavuga ati byibura kanaka uyu mana wereka nca kundi muntu ndahita nyira ntagukira biriyongera nureba neza uzasanga byiyongera biriyongera kubera ko ntago icyiza cyose effort wa muntu akoresha ntazubona n'ukuri ntazubona kubera ko hari akantu mu mutwe wawe kwereka harimo aka negativite niyo kaba kafite akantuza gato ya ka pourcentage gato ariko karimo ku buryo hari igihe yicara yakora ikintu kato gato tumunde wose ni bamwe bose ni bamwe ukavuga ati ariko ndamukunda da ariko ka bose ni bamwe kakaza mu urumva kandi ukavuga ati bakuye umutipe ndamukunda ukajya umutekerezaho nijoro urumva ko ugiye gufata ishamba mbari nyamara reka mbe umwana mwiza ukajya uvuga ngo nyamara reka niga kuba umwana mwiza icyo gihe ukiri kwiga kuba umwana mwiza rero still ntabwo urakira so kubera iki wa muntu ni munatandukana n'undi wundi uzaza bizagenda gutyo usange noneho hari n'igihe wa muntu mudatandukanye mukajya mu rugo hari abagore bagenda ku bagabo babo hari abagabo bagenda ku bagore babo akenshi ntabwo baba barakize ibikomere byabo bya mbere ntabwo umupartenaire wawe kimwe mu bintu bya mbere nemera mu rukundo trust irakora when you trust someone everything is okay ariko iyo urukundo rutarimo trust guhera muri copinage ntimwatrustinganaga muragiye muri foyer ntabwo utrustinga ibyo bintu bizakunda ntabwo bikunda aho rero ni handi umwe muri mwe yatinye kuba alone hahita bitangira kuvuga ngo yambe mfite kanaka ariko kanaka utazigera guha amahoro n'umunsi n'umwe kanaka nawe utazigera uha amahoro n'umunsi n'umwe iyo foyer ntekereza ko nta muntu nayifuriza nanjye nta muntu nayifuriza turi kumwe kuri iyo ngingo hanyuma AISSA reka ngushimire cyane ariko dusoza mbere ko dusoza ndagira ngo use ungire inama abantu barimo barinjira mu rukundo wa mugani nk'uko wajyanye ibikomere byabo nihe nama wabagira kimwe mu bintu navuga nuko banza ukiri ibikomere first of all twese turakomereka mu rukundo twese turababara nta muntu wakwicara ngo avuge ngo nimba utarabaye umupadiri cyangwa se utarabaye mansera ngo ntago wababara umuntu arakubabaza ubuzima bwacu bwa buri munsi burakubabaza ariko na relation ziratubabaza ariko si byiza kwiyangaja mu rukundo nyabuna utari wakira ibikomere banza ukiri ibikomere it's a process ni urugendo ariko numara gukira sha umva urukundo ruzakuzira rwambrase narwo rukwambrase bibe byiza kurushaho urakoze cyane aho byari byiza numvaga tutaraye twakomereza tuzakora patito yindi ni rurerure cyane kandi dufite ibikomere byinshi twabuze urukundo muri rusange like mu rukundo muri rusange ariko noneho ukuntu uyu yagize igikomere ntago ariko nge nakigize twazaga nkaho dukora overall nyine like dushobora no kuzana n'undi muntu nawe noneho wenda ufite nicyo gikomere ufite ku buryo turi buze gufashanya ubu buzima turimo bufite ibintu byinshi cyane noneho iyo mbyagiye kugera kuri ibyo bikomere by'urukundo n'ibindi bikomere abantu benshi kuri ubu noneho batakibelivinga mu rukundo nyine ni bya bindi umuntu aza ngo urukundo nirukibaho urukundo rubaho pe bino tubaho bya buri munsi ngo byo kuvuga ngo abantu ngo ni ba materialiste ngo na abakinga abakobwa ngo bakunda amafaranga ngo abahungu nabo byahozeho kera se utekereza ko washoboraga gushaka umuhungu utabanje kureba inka iwabo bafite nta materialisme yari hari abasaza abakecuru babanzaga kujya kureba rimwe na rimwe ukajya kureba famiye iyi famiye ntabwo nayishaka mu yuno uzarebe niyo mpamvu banabivuga bino bintu bakabishyira ku rubyiruko gusa ariko uzarebe iyo ugiye kubwira nk'umubyeyi wawe yuko ufite ubukwe ahita akubaza nuwahe ameza ate afite akazi mbese arakora bimeze gutya no gutya urumva ntabwo naje gusanga abantu bakuru aribo ba materialiste visi yaremwa ibyo bintu ni urukundo rwabayeho runariho rwanabaye rubi ruzakomeza rube na rubi ariko hari nabo rwabaye rwiza ruzakomeza rukaba rwiza ni nayo mpamvu uhura n'umuntu utuntu tukagrinyota kakudifutre kakaba nuko urukundo rubaho so umuntu uvuga rero ngo urukundo ntabwo rubaho aracyarwaye ariko it's a process azakira wande urakoze cyane reka ngushimire cyane reka mbashimire cyane rero namwe mwese twese turi kumwe mwakoze cyane kubana natwe nizere ko mwaryohe n'ikiganiro cyacu bye.